Nanone kuri Technology Update. Uyu munsi rero nje gukemura ikibazo cy'umuntu wambajije uburyo ushobora kuvugisha ifoto. Amafoto y'abasitari mubona trendinga, amafoto y'abaperezidenti, amafoto y'abantu bakomeye. Aha tudatinze rero, hano kuri Technology Update, ndagira ngo ubanze wicare, ukore subscribe, ukore like, ukore ndetse na share. Aha uraza ujya hano muri Google Play Store yawe niba ushaka kujya ukora izi videwo z'amafoto avuga. Aha uze ukandemo, nugeramo uraza hano dusearchingira, searchinga iyo bita Dub Tap, Dub Tap, Dub Tap. Aha iyi murayibona ko bayitweretse hano, Dub Tap ngiyi hano, uze uyiclickeho. Aha urabona twebwe twarayinstallaye hano, yamaze kugeramo, twarayinstallaye. Aha noneho twebwe rero turaza dukande hano kuri open kuyifungura. Aha urabona batweretse ahantu hari template, ahantu hari project n'ahantu hari profile. Aha twe turaza dukande hano kuri project, hari akamenyetso ko guteranya, niho turaza dukande. None atubwiye ngo "Add your photo", uploading ifoto. Tuze dukande hano kwa uploadinga, dukande hano kwa uploadinga. Dukande kwa uploadinga, tegereze gatoya kugira ngo kabisa niba aribwo ubona ino channel, ukore subscribe. Itanga ibintu bya tekinoloji ku bantu mukoresha YouTube ndetse n'izindi platform zigiye zitandukanye. Aha tukande hano kuri gallery, kuri gallery yawe. Yenda ngiye guhitamo ino foto, tegereze tuyauploadinge ifoto igereho, uploadinge, utegereze, utegereze gatoya. Noneho hano urabona ko bari kutubwira ngo dukore next, dukande next, add audio, twaddinge audio, turecordinge. Sasa noneho tugiye gukanda kuri recordinga. Murabona ko bari batubwiye ngo "Microphone is not available", reka twaddingeho audio. Aha wemeze hano kuri record, noneho uhite ukanda ahangaha, uhite ukanda ahangaha, noneho utangire kurecordinga. Noneho tugiye gukanda done, processing, utegereze gatoya, utegereze agahe gatoya. Noneho bagiye kukubwira ngo "Make talking photo", kora ifoto noneho iri kuvuga. Tegereza, ugategereza bakagukorera ifoto yawe iri kuvuga. Noneho murabona ko bari kuyiprocessinga, ukaba utegereje gatoya bakayikora. Aha noneho rero urabona ko ifoto yacu bamaze kubiprocessinga kabisa, byabaye ready. Murabibona hano ko batubwiye ko biri ready, noneho murabibona hano. Noneho reka nze dukandeho tuyikine twumve. Aha tegereze biloadinge. Aha kora subscribe kuri Technology Update. Aha kora subscribe kuri Technology Update. Urabona ko ifoto yacu noneho irimo kuvuga neza kabisa. Niba iyi video uyikunze, ndabizi wari uyikeneye, isharinge, kuri like and share, ariko ntiwibagirwe subscribe.